Ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikihe atanagarukiye aho ngaho vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka numamagara sinzitaba nureba nabi mu pastor uri mayibobo uzagahanura ngo Imana ngo ramutumye ngo abantu basakenyuka ninjye wisha abantu mu Rwanda se yabonye ari nge gikenya abicenda kare bari muri gereza bibikenya yabonye bari wa gikenya kizakenyuka mwana afutse ejo bundi 2000 na kangahe nje vava ninjye ugiye gukenyuka kumurusha niwe gikenya ahubwo vava no kuri nge ndumva no kuri wacu yewe nongere nkubwire ngo mugana wa marioneri imbwa za pastor zitagira office zibarizwamo zikaba zitagira urusengero zikaba zitarimitswe ngo zirahiri ntizikandorekeho. kandi ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikihe atanagarukiye aho ngaho vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka numamagara sinzitaba nureba nabi tugafasha rwose banyandikiye n'ubwa mbere nagiye gusenga ngiye kuna mbona Imana iravuze ati bivava rwose ndakwandikiye ati ndanditse ndasinye n'urupapuro bararumba tarutaha bakubwiye ikizi sisano mwikote bambwiye ibintu basanzwe bambwiye ibintu bampanuriye n'ubundi abantu basanzwe babimbwira mu kwa kangahera mu kwa kabiri niba atari mu kwa gatatu nari ndi kumwe na Pastor Claude kuri Hotel Teke noneho hari haturutse umuntu wo hanze azaje kuri Pastor Claude ahita ambwira ngo mu kwa karindwi ngo hari ikimenyetso Imana ikweretse cy'ibyiza ngo nimba ari ubukwe ngo nimba ari iki ngo ari kwari ikimenyetso cy'ibyiza Imana ikweretse nahise mbyemera nitaye ko yakuyeho amabinga yose nari mfite nitaye ko yavanyeho ikigeragezo cy'inzara nitaye yuko yamuye inyamasheke nahise mvuga ngo buriya nibyo. Abasuja muri hose mbifuriza kugira amahoro no kugira umunsi mwiza ariko nkaba mbizi neza ko twese turi mu bihe bitari byiza by'umuhanzikazi nyarwanda witwaga Nyiransengiyumva Valentina twinshi twari tuzi nka Dore Imbogo. Amakuru y'urupfu rwa Dore Imbogo yatangiye gusaskara ejo hagati ya saa 10 gutyo nibwo abantu bose batangiye gupostinga ku mbuga nkoranyambaga bavuga yuko uyu muhanzi Dore Imbogo yaba yitabye Imana akaba yapfiriye mu bitaro by'Inyamasheke. Amakuru ahari aravuga ko Dore Imbogo yapfuye ku itariki 27 Nyakanga akaba yaraguye ku bitaro bya Kibuye. Akaba yari afite uburwayi byatumye ajya kurwarira ku bitaro bya Kibugura. Akaba hari amashusho yabanje gusakara avuga ko uyu muntu yaba ameze nabi cyane arwaye ariko abenshi kuko bari bamenyereye ko akunda gukora ibitaro Violette yabwiye umuseke ko bagerageje kumuzanzahura mu ntabwo natekereje hari planka gusa bakabona ko ibyo bari gukora byose ntacyo biri gutanga ko umuntu yamaze kuvamo umwuka. Tubibutse ko uyu muhanzi Dore Imbogo yamamaye cyane mu ndirimbo yise Dore Imbogo, Dore Imvubu, Dore Imparaha mu minsi igera ku 9 ishize nibwo hatangiye gucicikana video y'uyu muhanzi Vava Dore Imbogo ivuga ko arembye cyane mbese ivuga ngo natagaruka i Kigali bazamusabira abo yahemukiye bose. Gusa abantu benshi ntabwo bizeye ibi bintu kuko yari usanzwe azwi nk'umuntu ukunda gukina amafaranga. Abantu bose batekereje ko uyu Dore Imbogo n'undi yaba ari gukina planka. Gusa nyamara bamwe batangiye gukora ibiganiro bamusebya bavuga ko planka ze bazihaze ndetse nyine nta muntu wigeze ubyumva kugira ngo akusanyirizwe amafaranga abashe kuba yavuzwa, ahubwo twese twatekereje ko ari gukina planka cyangwa se yaba ari gukina film. Gusa nk'uko mwabyiboneye ejo hashize kuri 27 nibwo uyu mwana w'umukobwa yavuyemo umwuka. Bikaba biteye agahinda by'umwihariko ku bantu baturuka Cyangugu rwose twavuyemo, umuntu yatuvuyemo rwose agahinda karatwishe. Gusa nta kindi twarenze usibye kuvuga ngo Imana imuhe iruhuko ridashira. Ariko kugeza n'izi saha ntabwo hari hamenyekana exactly ikintu kishe uno mwana w'umukobwa ukiri mutoya
kubera ko ubwo hagaragaraga amashusho ye yavugaga yuko arwara umutwe ndetse n'igifu ngo bikamurya cyane. Gusa abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bari kwemeza ko rwose nta kabuza amakuru bari kuvuga yuko uyu mukobwa yaba yarozwe. Nyamara uyu mukobwa mu gihe cyashize harimo abapasiteri bagiye bamuhanurira yuko yaba agiye kwitaba Imana. Nawe ubwe hari ikiganiro yivugiye avuga yuko yagiye gusenga bakamubwira ko mu kwezi kwa 7 yaba agiye gukora ubukwe. Ni ukuri abantu basenga nibo baba babizi cyane. Iyo Imana ikubwiye ubukwe akenshi hari igihe aba ari ugupfa cyangwa se ari ubukwe bwa nyabwo. Gusa twihanganishije inshuti ze n'abavandimwe ndetse na famiye yiwe kugira ngo bakomere cyane muri ibi bihe bitoroshye biteye agahinda ko kubura umuntu nk'uyu ukiri mutoya akagenda gutya, akagenda adashatse, biteye agahinda. Mbwira abantu ngo bajye bareka gupinga ubuhanuzi kubera ko ntago baba bazi, nubwo muri iyi minsi hatewe abanuzi b'ibinyoma ariko n'ab'ukuri baracyariho. Uyu Vava iyo yegera pasiteri agasenga agasaba Imana imbabazi, mu by'ukuri ntekereza ko Imana yari kugira ikikora ikagira ikihindura. Ariko buriya isaha y'umuntu iyo yageze nta na kimwe yakora. Ubu nyine mu rwandiko byari byanditswe ko Dore Imbogo yagombaga gutaha kuri 27 z'ukwezi kwa 7 2024. Nshishikariza n'abandi bantu kuguma gusenga ndetse no kuba hafi y'umuryango w'uyu nguyu Valentina kubera ko ibi bihe ntabwo biboroheye. Nta kindi twakorana n'ikindi twavuga, gusa iby'ukuri biri gukekwa yuko uyu mukobwa yaba yarozwe kubera ko yari amaze igihe arwaye ababara igifu ndetse n'umutwe cyane, kugeza ubwo ibitaro bimusezereye akajya kurwarira mu rugo, akaba yagarutse kwa muganga arembye agahita ko mu maboko y'abaganga. Iyi ni inkuru y'akababaro ku bantu b'inshuti ndetse n'umuryango wa Vava, ariko biteye n'agahinda cyane cyane ku bantu baturuka i Cyangugu kuko rwose aba afite agahinda cyane ko uyu muntu iyo yazaga akavuga ngo nturuka i Cyangugu benshi bumvaga batewe ishema nawe. Gusa icyo dushimye Imana ni uko mbere y'uko apfa yabanje gusaba imbabazi abo yahemukiye, akavuga ko natagaruka i Kigali Imana muzamusabira imbabazi abo bantu bose. Nizere ko abantu bose mwabashije kumubabarira. Reka dusoze iki kiganiro tuvuga ngo Imana imwakire mu bayo, kandi abantu bashinyaguye, abantu bavuze amagambo menshi ku bwa ya video yagiye isakara bavuga ngo uyu mukobwa ari gukina prank ntabwo arwaye, mugerageze gusaba imbabazi no kwimusaba n'umuryango w'imbabazi kubera yuko biteye agahinda kubona nawe urwaye bakavuga ngo nturwaye, kugeza ubwo uvuye mu mwuka bakiri kuvuga ngo ntabwo urwaye. Ni ukuri nanjye mfite agahinda. Iyi nkuru nayibonye mu masaha ya nimugoroba numva ngize agahinda, gusa ntacyo twakora ku migambi y'Imana. Ariko mbabwira yuko iyi ni inzira ya twese. Uyu munsi uri muzima, ejo nawe uzapfa, natwe twese tuzapfa haje abandi. Hari n'abo twagiye tubura mu miryango tubona ko nyine kumva ko urupfu rutabaho cyangwa se ari prank, ariko baragiye turababura, ubu imyaka ibaye imyaka. Rero reka mugihe inshuti n'abavandimwe abari hafi y'umuryango wa Vava kugira ngo mwe mwabasha kumutabara, mubashe no kuba mwabageraho mubaye kondoleyansi. Imana ikwakire mu bayo.